Njyewe nakubwiye ko sinkunda amafaranga, sibyo? Sinkunda umuntu ngo ni uko afite iki, ngo ni uko ngo afite ngo amamodoka meza, ngo amazu meza. Ntabwo ibyo njye binshitura. Umuhungu w'umukene mwabana? Cyane rwose, afite umutima nshaka, afite n'imico nshaka, gihe twabana tugakora hagacya. Nshaka kumenya imico. Turabasuhuje mwebwe mukurikiye Imbere TV, njyewe ni wa muhungu wanyu Blessing. Hano imbere yanjye hicaye abana beza b'abakobwa bameze neza, tugiye kuganira. Rero icyo tubasaba ni ugukomeza gukanda subscribe. Nsuje abantu mudukurikiye muri hirya no hino, ya aha abameze neza, abatameze neza, namwe ndabizi ko vuba nga muri neza. Mugiye gutangira mutwibwira. Ese witwa nde? Jojo. Ah, narindi zina ugira? Ndarike ntabwo nenzi ko birabakeneye, nenzi ko aba ari rimwe. Oya, niba nari kuvuga ayo gukoresha mu mikino cyangwa wowe ayasanzwe. Ibyo wumva, nimba Jojo rihagije nta kibazo. Jojo rirahagije. Okay. Wowe witwa nde? Nitwa Nowela Mwiza. Nowera Mwiza. Aha rero uko tumubona, ngiye kuganira na Jojo, nganire na Nowera. Sasa mu buzima busanzwe, ese watwibwira ukibwira abantu badukurikiye? Jojo ni muntu ki? Jojo njye ndi umuntu usanzwe, ya ndi umuntu usanzwe, nta biba birenze nyine nk'uko mubizi. Uyu ni cousin wanjye, dura mu bintu bitandukanye, ariko kuri inshuro dukunze guhurira kuri filimi yitwa Tiku Tiku. Yego. Okay, Nowera. Nk'uko abivuze, uyu ni cousin, ariko hari undi kuko tuba turi batatu. Ni filime y'umuryango kuko twese dufite icyo dupfana, kuko turi batatu dukina iyo filime. Wenda ntabwo ari ukwiyemera, ariko nabazanye muri sinema kuko nabonye bafite impano itangaje. Ni abakobwa bafungutse mu mutwe kandi ni abakobwa basobanutse. Turi gukora filime yitwa Tiku Tiku, nanabwira Abanyarwanda muzayikunda, filime nziza ni ukuri, nimuyireba muzayikunda. Aha watubwira, ese role yawe muri Tiku Tiku imeze gute? Njyewe role yanjye muri Tiku Tiku mba mpangana n'uyu mukobwa hamwe n'uwo wundi. Umva, turabavandimwe kameme, ariko turahangana mu bintu byose bagiyemo, ndababangamira pe. Noneho cyane uyu nguyu ntabwo twumvikana, ariko nyine wenda igihe abantu bashobora kutubona bakagira ngo turaba, ntabwo twumvikana, bakajya nyine turi abanzi. Bakajyana ariko nyine ibisanzwe. Niya ni filime, ni ubuzima bwa filime, ariko no mu buzima bwo hanze turakundana cyane. Ariko n'ubundi nibyo bita professionnel, kumba umuntu ari professionnel mu kintu. Ibe ni impano, ni impano cyane. Yeah. Okay, reka tuganire na Jojo. Ese Jojo, wowe wasobanura gute role yawe ufite muri Tiku Tiku? Nyine nk'uko Nowera bivuze, role yanjye n'ubundi aba ari iyo guhangana nyine, tuba duhangana, Nowera baba batwiyenzaho nyine, murabizi hari igihe n'ubusanzwe yiyenza. Okay, man, nk'uko mwakomeje nyine kudukurikira, mukomeje kugenda mukurikirana Impera TV. Iyi rero ni Impera TV. Ese Impera TV mwamuyizi? Cyane, turayizi. Turayizi. Turanayikunda, niyo mpamvu filime yacu twifuje ko yaca kuri Impera TV. Tunarushaho nyine kwamamaza filime yindi dufite. Dufite filime yitwa Inkozi y'Ikibi cyangwa Inkozi y'Ishyano, izaca kuri Impera Film. Mugira Impera TV, tukagira na Impera Film, yeah. Ubwo rero mubyo nababwira, no kuri Impera Film mujye murebaho filime, mukande subscribe, share and comment, nyine murushe kudutera inkunga nyine. Yego. Aha rero twakomeje kuganira kandi muri abakinnyi ba filime. Ese Nowera, kandahera kuri Nowera, ese niye role umuntu ashobora kuguha wowe n'iki? Jewe nta role nimwe ntakina. Ko niyo? Yes, ni ukuri, icyo njya kwinjira muri sinema nicyo kintu narahiye. Ni ukuvuga ngo tuzi ko muri sinema abantu benshi bavuga ngo sinema ngo ijyamo ngo indaya, ngo inshinzi, ngo iki, ariko sinema ijyamo abantu bafite impano. Ngiye kandi ndi umunyempano. Bafite n'ubushake. Bafite n'ubushake. Niyo mpamvu rero njye kuba mfite impano, nta kintu kimwe cyambuza kudakina role yose, kuko ndazishoboye. Ya, nibyo byiza. Aha wowe? Nanjye nayananira, ariko hari igihe ubona i role baguhaye ukumva iguteye nk'ubwoba ukuntu, ariko ubundi nayananira. Niye yagutera nk'ubwoba? Zirahari. Nk'urugero, sinzi gutongana. Ntabwo watongana? Biba Ese buriya wa mugani nta kantu mwadukinira wowe na Jojo? Twabakinira? Oya, uzaze kuri set. Wareka se nkabaha role mugabo? Oya, uzaze Oya, kuri ariko set. kugira ngo Wese nkatongana nawe se? Eh? Kwe cyumva ko ingwa? Oya, mwebwe ni mwebwe kamera iriho. Rero icyo nshaka nagira ngo nyine mwereke ko Abanyarwanda dufite abakinnyi, abakinnyikazi bazi gukina. Oya, turabizi pe. Ngenda baha akantu gatoya mu Kaduhe, kaduhe. Rero wowe Ariko, oya. Reka Oya, kaduhe, Jojo. reka kaduhe, Jojo uri kaduhe. umukinnyi. Okay, kaduhe. Okay, kati. Kambaha akantu. Wowe ujya gukina uri mama noza Jojo. Rero mama Jojo, umukobwa watashye saa 6 z'ijoro kandi uri umurokore, ntabwo ibyo bintu bimenyereye mu barokore, atashye yasinze. Tugira ngo mudukine ako kantu amasegonda 30. Ndaba action. Okay. Uri ready? Kumana rero ufite ubwoba? Ndi ready, ndi ready. Action. Ako Jojo, ubu nisanga ubutashye koko? Umwana w'umukobwa, ngendara amajoro nicaye nkutegereje koko. Jojo, urananiye, urananiye. Harya ngo ni uko so yapfuye? Urambabaje. Ariko se mama, uzabona ryari ko nakuze? Buri gihe uba wumva ko ndi umwana. Jojo, ngana nawe naritondaga nkataha hakiri Erega kare. turi muri vision, vision niko imeze. Urananiye we. Ese azajya gusanya n'inshuti zawe uziteye ngo ni ukubera ko ngo umuntu aba agomba kwitonda? Urananiye mwana we. Oya, Niwe ntabwo mwana ari wenyine ukukunanira. mfite, niwe mwana wenyine mfite. Ndabizi mama. Unteye agahinda, nzapfana umuruho. Oya mama, none se ubu ngubu koko uzamenya ryari ko nakuze? Wajya uza mu rusengero nk'abandi bakobwa. Okay, sawa. Kandi mwakomeje kubabona ko ni abakobwa bazi gukina bimeze neza. Ese no ya Nari mbigize. Ya, nibyo ya. Bigize akavuyo. Noella. Oya, mbigize ubukwe pe, ni ukuri. Noella, ese iyo gukina urira byakunda, amarira we yaza? Njyewe nakubwiye ko, uzi ko, reka nkutere story, uzi ko kera nagiye mu marushanwa yo kurira? Barishyuraga se? Eh? Twatsindaga amafaranga 50,000. Njya mu marushanwa yo kurira kandi Ukarira? ndatsinda, nabaye wa kabiri mu kurira. Narataye. Nese mu kurira baba mu marushanwa, none babi Nyine ni amarushanwa ye batanze. Nese bavuga ngo urarira nk'amarira angana gute ku buryo umuntu avuga ati? Baravuze ati hariho amarushanwa yo kurira, umuntu urira kurusha abandi aratwara igihembo. Ujyaho urasoma. Nanjye ndarira nyine, narayatwaye. Ubwo rero cyane nkubwira, iyo ikintu ari icyawe, nanabwira nanashishikariza urubyiruko cyangwa abana cyangwa abakobwa bafite impano, bitinyuke, sibyo? Ngende umuntu witinyutse ku buryo utashobora kumva. Rero iyo namaze kubona Imana indimo, nta mpamvu ntayikoresha, ni ukuri kandi. Njyewe niyo mpano yananiye. Turabusanya ibintu byose. N'amatikutiku aba ari hasi hejuru. Ariko ndabona yabasha guseka. Ah, guseka byose no gushinyika. Tujye mu marushanwa yo guseka. Okay, nk'uko rero dukomeje kubibona, ni ba bakobwa bacu turimo kuganira, Noella na Jojo. Ese tujya kuganira ku kantu gatoya, ku kintu cyo gutendeka bibaho mu bisanzwe abakobwa. Ese gutendeka ku mukobwa, ese gutendeka ku muhungu ubifata gute? Gutendeka? Gutendeka. Yes, ko najya nendeka ntabwo. Ya, ese wajye Abahungu okay, uwo mukobwa Icyo ubikora gutyo cyangwa uwo muhungu ubigenza gutyo, wamugiriye nabi? Icyo gihe rero nta rukundo ruba rubirimo, kuko nta kuntu waba ukunda umuntu ngo umukundireho uwa kabiri. Ndabeshya, Noella? Iyo ukunda umuntu umukunda ari umwe. Iyo hajemo akavuyo nyine biba byabaye isuku, nta rukundo ruba rurimo. Nduba. Ntabwo hatendeka nyine abadakunda. Okay, no, wigeze kumbwira ngo wakina role yose. Yego. Role y'ubutinganyi wayikina? Bwaterwa n'ubwo ari bwo. Ubutinganyi bwose ni ubutinganyi. Ntabwo ntakina aho ngaho, wapi, ntabwo nakina. Ngo nyine muri make ntabwo role zose wazikina? Ni ukuvuga ngo njye wenda Njye gusa ushobora kuba wanyumvishe nabi. Njye icyo ntakora ni ikintu cyanyicira izina. Imyaka igihe maze nubaka izina ryanjye muri sinema, wenda abo dukorana baranzi cyangwa n'abambona baranzi, sibyo? Maze igihe kirekire muri ibi bintu. Rero nirinda ikintu cyose cyatuma nsubira hasi, kuko gukora biravuna. Kugera ngiye kugera aho izina ngeze ubu ngubu, biravuna. aho nageze byaramvunye. Rero nta kintu cyaza ngo gishake kugira ngo kinsubize hasi ngo nyemerere, oya. Rero nakora ikintu kitanyicira izina, ariko ari ikintu kinteza imbere, gituma ntanga message nziza mu bantu, ntagikina. Ariko ibintu byose binsubiza hasi. Ariko ntabwo byabisubiza hasi, ahubwo byaba abantu babifata nk'aho ari ibintu biririyo kandi ari filime. Nicyo niyo mpamvu umuntu atapfa kubikina, ari ibisanzwe umuntu yabikora. Ugira umukunzi muto? Turimo kubyubaka. Nawe nari mfite, ariko manyeye maze igihe kinini ntawe mfite, ariko ubu nibwo nsa nkaho ndimo kubyinjiramo ukuntu. Hari umuhungu urimo kukuza? Hari umuntu uri ku nzira. Okay, kambaze Noella, waba ufite umukunzi muto? Umukunzi? Ndamufite. Uramukunda? Cyane. Ese ni nk'igiki yakora kigatuma cyatuma nyine umwanga cyangwa cyatuma mutandukana? Ikintu nakora? Ni igiki Ikintu yakora? Sorry, nayo ngiye kure. Wenda ikintu yakora kikambabaza, kigatuma mwatandukana? Ni ibintu bibiri. Cya mbere, ambeshya. Ah, kubeshya muri ubu buryo? Kubeshya uko ariko kose bitandukanye n'amahame yanjye. Oya nyine. Uri kujya kure, uri Oya, kujya uratubwira, kure. uratubwira. Niyo ni kuvuga, ntabwo nkunda umuntu wambeshya. Kandi kubeshya ni ibintu, ikintu kubeshya ni ikintu kimwe ariko gikubiyemo ibintu byinshi. Ntabwo nkunda umuntu umbeshya. Ikindi, ntabwo nkunda umuntu ushaka kumprofita, urabyumva? Nuko nta bindi, nta Oya. bindi, Oya. nta bindi. Reka nkubaze neza, sibyo? Nk'ubu ngubu, oya, ariko Jojo, Babizagiyemo. Jojo, ubanza kuze. Oya, njye nuko Jojo, uzi umukunzi wa Noella? Ntago mbuzi. Hanyuma bavuze ko Oya, impamvu Muri make Noella ahubwo ari muri, oya, Noella ari muri ba bandi. Noella Noella tukaguha. ushobora kuba uri muri ba bandi bashobora kuba batendeka ahubwo kuko Arashaka umuntu kunyiciriza oya, ko oya, abandi oya, bitumva. Umuntu uhisha umukunzi we. Banyarwanda, banyarwanda. Ntabwo winyicira isoko, ndacyari ku isoko. Muri make aracyari single? Ntabwo ndi single, ariko ndacyasearchinga, ndacyashakisha. No nyine hagize uza uri sérieux. Muri make ahubwo uwo ufite ntabwo ari sérieux. Oya, ari sérieux, ari sérieux, ariko hari igihe umuntu, abantu kuba sérieux biratandukanye. Hari umuntu uba sérieux 50%, undi akaza ari sérieux 90%. Aha, ufite ari Ayibaba. uwo ufite ari ni sérieux, mubyumve neza, 50%. Oya, kanifate kugira ntisenyera. Wabyumvise? Kugira ntisenyera. Nabyumvishije. Oya, kugira ntisenyera. Ubundi oya, wabyumvise? Nabyumvishije. Okay, kanibarize Jojo. Ese Jojo, gukina filime byatangiye ryari? Kina filime njye nta gihe kinini mbimazemo, ni iminsi mike cyane. Iminsi mike cyane. Yeah. Ya, ese role baguhaye muri Tikutiku, tugiye kuyisobanurira nk'abantu, watubwiye ko ari ibintu by'amahane. Ese nk'umuntu akubonye hanze aha ngaha bati: "Njye nabonye uriya mukobwa ukuntu akina, ukuntu agira gute, namubonyeho amahane," wabisobanura gute? Wamubwira gute uwo muntu? Okay, akabimbwira, namubwira ati: "Rero filime itandukanye. Gusa filime ikintu iba isobanuye ni ikintu kiriho, nubwo njye biba bitari kumbaho ari mu buzima busanzwe, ariko filime tuvuga dukina, ibi ni ibintu biba bibaho, kuko ntihajya habura abantu baza nk'uko iyi filime twayikinnye, ntihabura abantu babangama nka Noella utubangamira." Uranangiye. Ntibajye Noella twamaze kumubonera. Nabicisha amatsiko. Noella arabangama rwose. Banyarwanda, iyi filime muyireba ukuntu Noella aba yatuzonze, yatubujije amahoro. Gusa ni mu buzima busanzwe hari abantu bibaho. Ntabwo ko njye bitarambaho, ariko tuba tuvuga ko ari abantu bibaho. Ahantu biba byarabaye, binabaho, bizanakomeza kubaho. Gusa icyo nababwira cyo ni uko kuba ari ibintu bibaho, umuntu umeze nka Noella Ese ko ari kunzana cyane, si wumva ukuntu ari kunzana, nawe ndaje muzanye. Oya, nibyo, umuntu ugira ishyari, utakwifuriza amahoro, n'undi birangira ageze hasi nta kintu agezeho. Okay, iyi filime ni nde wayanditse? Iyi filime ntabwo twavuga ko ari ishingiye ku muntu umwe gusa, kuko ni igitekerezo, Ni team, ni ni team, ni igitekerezo cy'abantu benshi. Yego. Kandi ni filime itashingiye ku bintu bimwe nk'uko nabikubwiye. Ntabwo twavuga ngo ifite filime ngo ishingiye kuri Nowera, ngo ishingiye kuri uyu, kuko ejo nshobora kugenda hakaza undi, sibyo? Ariko ni filime, ni igitekerezo twakoze turi benshi, twabanje tukakiganiraho nka groupe, dufite team nini, tukakiganiraho, tukacyemeza, tukakinononsora neza, tukabona havamo filime nziza kandi nziza cyane nako. Okay, man, nababwiye kumuseka neza. Thank you. Oh, no, hari umuhungu rero wakubwira gutya. Ko nseka neza, aya aba ari uburyarya. Baba Gute? babeshya. Aba ari uburyarya bw'abahungu. Muri make nanjye Ahubwo ni indyarya we, nabyo. Aha, tubwire. Nyumviye aha. Tubwire gute rero? Uyu muntu nawe yashaka kuduteranya n'abantu. Oya, tubwire. Oya, ariko abahungu, sibyo? Kubwira ukabona ko ivuze, ubona nyine biri sérieux, ari nuvuga ukamata wowe afite ngo harimo icyo agamije. uburyarya. Iya, afite Wowe icyo agamije. ushaka kuba ushaka ibintu bya kinini. Ashaka Iki? Ngashaka rompe. Rompe ni iki? Tubwire. Rompe uzumva indirimbo, uzabyumva, haracyari ko uzabyumva. Hari umuhungu uza kukuryajya ashaka rompe. Ushaka kurombeka ibintu by'iki n'iki, bya waki waki, iki n'iki. Utuntu twa waki waki rero. Kandi hakaza ari udutipe twa nta body, nta money. Nta body, nta money. Nka wa muhungu tujya twumva. Nta ki. Wabimenye. Wallahi. Akaza nta body, nta money, nta ki. Hakaza nko yako Jojo, useka neza, useka neza, useka Ariko nta body, urambaza iki? Kandi koko ntago amagambo meza bayashyira mu nkono ngo bayateke. Abahungu, reka Ntabwo nkubwire wenda, bayarya. Reka tunabaraburize, sibyo? Abahungu, urumva, umuhungu ubundi iyo ari icyo ashaka aza kwitwaraho neza, sibyo? Ariko ntabwo ari bose, ariko abenshi iyo umuhungu afite icyo ashaka aza kwigezayo, ngo Nowera, ngo nka marayika, urumva, iyo akakubwira ibintu bitabaho. Ariko hari abakobwa Usanga bumva ibintu. byinshi. Hari abakobwa, reka nkubwire, uzi abakobwa bibaho cyane, wa mukobwa utagiye uteretwa n'abahungu benshi, niba bwati uri mwiza, useka neza, agashiduka. Ariko se njyewe uzabimbwira, musore? Reka, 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 ntabwo byavamo. Ese ubundi Nowera, umuhungu uje neza, uje guteta, yagakwiye kuba aza yitwaje iki? Njyewe umuhungu ashaka kuntereta aza yigize nyine Oya, ashaka ntacyo kuza mu aza nzi. Oya, njyewe kuri njyewe agomba kuza, ashaka kuza nk'inshuti yanjye, nk'umuntu utankeneyeho ibindi bintu cyangwa nk'umuntu utaranyitayeho, turi inshuti. Uwo ngaho biroroshye kuba yakiraho. Ariko hari umuntu ufite itegeko kuvuga ati nurangiye kumutereta, umva mwereke ko mukunze, akareka niyo yazana ibya mirenge, ntabwo byavamo. Ubu ni ukuvuga ngo haje umusore mwiza uri wicaye muri V8, ufite V8. Ntabwo nkunda amafaranga, bro. Ntabwo ngiye nkidukwa n'amafaranga, ngo umuntu ngo afite imodoka, ngo afite inzu nziza. Oya, ngendera umutima w'umuntu, ndeba ibikorwa bye, nkareba uburyo ajemo. Kuko reka nkubwire, igihe umuntu akubwira ati mfite imodoka nziza, mfite inzu nziza, mfite iki, yaba wenda ntabwo byambayeho, ariko yamara kubona icyo ashaka agahita agenda n'ibyo byose atabivuga. Kambaze Jojo, kandi Oya, ntumbeshye. Nibyo. Sibyo, ntumbeshye. Umuntu mukundana mwamarana icyumweru mutararya? Tutararya. Murya iki? Waba Nyine. Na saa sita narera, nijoro ndaryana, mu gitondo mu cyayi na break, mfata breakfast mu gitondo. Nyine. Gute icyumweru Kuko mukundana. tutararya? None rero ngo N'isaha- ntabwo areba ibya mirenge, sibyo? Siko uvuze? Muri make umuntu mukundana yabuze nk'amafaranga, kandi nyine Ndetse mushobora tukaba kuba tubana. mwabana nyine nk'icyumweru cyose Oya, ntabwo njye twabana n'umuntu tudakunda, ese ubwo Wowe mukundana, nabwiye mukundana. Oya, ntabwo nabana n'umuntu neza yaba ari umugabo Kwicisha wanjye. Oya, ndavuga nyine Yaba se yaranjyanye mu rugo Ibintu oya, byerekeye oya, yaratubwira, yaba yaranjyanye mu rugo ayobewe ko azantunga? Birashoboka ko ibihe birahinduka. Oya, nyine Ahubwo birahinduka. birashoboka ko atari byarushatse. Ntabwo aribyo ushaka, ahubwo ufite ahandi Oya, ashaka guca Nyabugogo kugira ngo agere hehe? Oya, nibyo nengeye kuvuga. Oya. Ugiye Nyagatare, ukabanza ukicisha Nyamata, ukongera ukagaruka ugaca. Ntabwo uzi abantu babana Bakaba icyumweru batarya. Oya, njye naguhaga urugero, Nowera wari uvuze ngo Njyewe ushobora kuba nyumvise nabi. Njyewe nakubwiye ko sinkunda amafaranga, sibyo? Sinkunda umuntu ngo ni uko afite iki, ngo ni uko ngo afite ngo amamodoka meza, ngo amazu meza. Ntabwo ibyo njye binshitura. Umuhungu w'umukene mwabana? Cyane rwose, afite umutima nshaka, afite n'imico nshaka, gihe twabana tugakora. Hagacya. Nshaka kumenya imico. Tubiveho rwose, ntabwo byaba, ntabwo wowe ushaka kunsenyera. Jojo, abonye ko arimo afite amabanga Ntabwo menshi. ibwiye. Oya, nibyo. None se wagira ngo umute nimba se ari ni urugero, niba hari n'undi wari wamukunze, Yego, urajya nyine kungira yivemo amayira. Oya. uwo mutipe ahite yumva ko afite undi. Ahubwo abankunze mwandike muri comment, mubimbwiye, mushyire na nimero za telefone. Ubundi ahashe Azabihamagara. Nzabahamagara. Okay. Rero reka tugane ku musozo. Ndagira ngo tuganire kuri filime bwa nyuma, sibyo? Mwabwira iki abantu badukurikiye, abafana banyu? Icyo nabwira abafana cyane nyine, ikintu nabwira nako Abanyarwanda muri rusange, ndabakunda njye ku giti cyanjye, kandi ikindi ndabashimira kuba Oya, turabakunda. Turabakunda, ndi kwivugira ku ruhande rwanjye. Oya, turabakunda. Ikintu cya mbere, ndabashimira kuba bamfata, bavuga gutera kugutera ingabo mu bitugu. Njye bantera ingabo mu bitugu kandi nkabona koko banshyigikiye. Bakomeze badushyigikire nka team yacu, bakunde ibihangano byacu, badukoreshe ya comment, aho tudakora neza batubwire ati mukosore iki, mwongere iki. Nyine natwe tuzagerageza nyine kubereka ko tubitayeho. Aha, Jojo? Yeah, nanjye icyo nabwira, ndabakunda, ndabakunda bose cyane, ko n'urukundo rwabo rwansagutse, rwabuze n'aho rujya, ko n'ubundi nzabakunda kurushaho banyeretse ko nanjye bankunda. Nabo bagomba kunyereka ko bankunda bakora share, subscribe na comment nyine, mbese batwereke ko badushyigikiye mu byo turimo. Kandi Banyarwanda, niba babona ibyo dukora atari sawa, mubitubwire muri comment, mubitubwire. Nimba mubona nta n'ikintu ushoboye, mubimbwire. Menyereye kuryama, n'ubundi nzabikora. Icyo nzi cyo murashoboye kandi bazabibabwira. Aha mwavuga ni izihe platform mukoresha kugira ngo abantu bababoneho? Okay. Aho mwatubona cyane, mushobora kutubona kuri Instagram yanjye nitwa Kariza Noella Gogo, no ku sisi WhatsApp. Kuri WhatsApp? Ntabwo ari ngombwa, ariko nyine ntanga nimero. Tubwire. Okay, njyewe kuri IG yanjye nitwa Jojo Official. Jojo ugashyiraho ka karongo gatambitse, ukongera Official nanone akarongo, ugashyiraho rimwe akarongo only, Jojo Official one only. Kuri FB ni Jojo Official nk'ibisanzwe. Nta rundi rubuga nkunda gukoresha kereka kuri like se ni Jojo Official n'ubundi. Ahantu hose ni za Ni Jojo Official, ni Jojo Okay, rero turabashimiye mwebwe mwari mukurikiye Izina TV. Aba ni abakobwa bakina muri Tiku Tiku. Murakoze, naho ubutaha. Thank you.